Itariki nk'iyi nibwo mawe yibarutse ikibondo, abaturanyi barashagara, impundu ziravuga, umunezero utaha imitima ya bene Kanyarwanda. Amamwenya asaga amatama yuzuye amata atemba itoto, dawe umutima ususurutswa n'ibyishimo, nimbonye umukungu w'ejo hazaza. Ntiharazi kuko zivuze ariko zitambirwa, ko agahinda kazasaga umutima wanjye, nkishirira nze ya nyamunsi. Mawe yabona uko nkora ati mwana wanjye, kubaka biro utarabye ikimero nkubwire. Nubwo umaze kuva ibwana ukaba utangiye kwambara inyonga, niba ucumbirizwa n'ubushungu, ujye umenya kwigabura. Mwana nibarutse ujye uhora n'ubutwari, wirinde ubugwari ukunda igihugu cyawe, ugira urukundo ruzira uburyarya, kwitangira igihugu biruta kwimanika. Ati mwana wanjye, buri uko nkubonye urakomeza untera kubabwa, uzahura n'abakobwa b'i Rwanda bateretse amasunzu banyoye bakanoga, amaso asa n'ay'inyana. Bakaraga umubyimba ukanyurwa, urukundo ruzagutera, rugutere kwirahira uti Rwanda niho ho kuba, ruzagutikura inguni z'umutima, rugutere kwifuza imbere y'inkanda. Nta bakobwa b'i Rwanda bagira umuco nibarure bitarashya. Yewe muko, ntihava umwari w'igasabo nahamagarwa cyo, Mugabire Rusine na Gaju, ndetse nibagirwe na Bihogo yitwa Mukobwa Jana. Amaguru ye ni imitako y'ibwami, amatako ye ni ijuru rito, urukenyero rwe rusize nk'ibisabo by'iburasirazuba. Aransekera gushashagirana kw'amenyo ye bikanasa ku ndiba y'umutima, amenyo ye yera nk'amata yo mu mutara. Hahirwa uzamurongora kuko kwakira umutware sijya abwirizwa, haragora ahorana amata, hepfo ahorana amazi ngo bavoma hafi, ibyamukaga atari ubuvoma ikantarange abyumva nk'ibihuha. Mukobwa nakunze ko utangiye kwipfayonza, ni Kayonza barakuzi, ngo umuco nyarwanda ntukigezweho, inkanda wataye hirya, kwambara nk'uko wavutse n'ibyo ushaka, amafaranga agutesheje umuco, agutoraguje ingeso mbi, ngo mu rugo ntukihikoza, ubuto n'ubwiza burabushutse, watangiye uvuga ngo ni rimwe gusa, utazi ko ukomowe n'inzoka imisereba nyimushoka. Mukundwa uzabona akazi kubera ko wabereye inkanda, uzatunga ibihenzo bikesha imigabane ibiri yo mu majyepfo, ariko uzibuke ko watanyuka ibagirwa urukundo. Uzansezerere mama umubwire ko nabaye ikigwari, nkarushwa imbaraga n'ubugoryi bwuzuye ubwoba, none iranze ya nyamunsi ikaba insumbirije. Yari umusizi Niyonkuru Jean de Dieu.